turabasuje rero nshuti bakunze ibiganiro byacu twizera ko mumeze neza aho muherereye. Turi muri kakanya kuganira nkuko bisanzwe. Uyu munsi twaba tugiye kuganira n'inararibonye mu bintu bitandukanye, haba mu by'indimi ndetse na politiki. Ikiganiro cyacu rero cya mbere tukaba tugiye kuganira nawe, aho tugiye kurebera hamwe uruzinduko rw'umukuru w'igihugu cya Tanzania yarutse kugirira mu Rwanda. Uruzinduko agire mu Rwanda ruje rukurikira uruzinduko rwa mbere agire mu gihugu cya Uganda, kurikizaho Kenya, nyuma yaho haza kuzajya no mu Burundi. Ubu noneho yari yaje mu Rwanda, ni ingendo y'umukuru w'igihugu mushyashya wa Tanzania ari gukora muri aka karere atumiwe n'ibyo bihugu. Ese ibyo bisobanuye iki? Ni ukubera ko igihugu cya Tanzania gikomeye cyane, cyangwa wenda ni ukubera ko aharawe? Ibyo rero nibyo tugiye kugira ngo tube twaganiraho muri iki kiganiro. Umutumirwa rero turi kumwe muramenyereye ni Professeur Pacifique Malonga. Reka rero muhe akanya abasuhuze. Murakoze cyane, ndabashuhuje mwese abadukurikiye. Ngira ngo Professor mumaze kumva ikiganiro tukintroduza cyangwa dusobanura ibyo tugiye kuganiraho muri iki kiganiro. Umukuru w'igihugu wa Tanzania aherutse kugira uruzinduko hano mu Rwanda, ngira ngo namwe mwarabikurikiye. Ariko ntabwo ari mu Rwanda yahereye, ahubwo kugeza ubu kuva baye president, ngira ngo nta muperezida wo muri aka karere uragera mu gihugu cye kugira ngo amusure, ahubwo niwe uri guhabwa invitation cyangwa niwe urimo gutumirwa cyane mu bihugu kugira ngo abisure. Ibyo bintu bisobanuye iki? Ni ukubera ko harawe cyangwa ni ukubera ko igihugu cya Tanzania ari igihugu gifite akamaro kanini cyane muri ibi bihugu bituye muri aka gace dutuyemo ka East Africa cyangwa Afrika y'Uburasirazuba? Icyambere cyo ufashe nk'umunyarwanda, u Rwanda rukire mu karere, badabivuze neza cyane, nabwo ugeze uyibanda ku runaka. Abandi bakunda gushimagira ngo ku Rwanda, oya, wenda nawe waba uri mu bibazo gutya, ariko tubanze dushyire akarere kacu. Wabivuze neza, aka karere ka East Africa karimo u Rwanda, Burundi, ubona cyangwa se uko byatangiye. Aka karere kari kagizwe n'ibihugu bitatu, Tanzania, Kenya na Uganda, nibyo byari bigize East Africa ya mbere community. Iza no gusenyuka, nyuma irongera iriyubaka. Imaze kongera kwisubiza ubwubatsi bwayo ko yari bimeze, bongeraho noneho ibihugu byo bindi aribwo u Rwanda rwagiyemo, nyuma rukurikirwa na Uganda. U Rwanda rwabaye igihugu cya kane cya East Africa ishya. Noneho Burundi buba igihugu cya gatanu cya East Africa ishya, bibaye cya gatanu. Sudani y'Epfo ibaye igihugu cya gatandatu cya East Africa ishya. Ubu ngubu hari igihugu cyitwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo na Ethiopia na Somalia. Ibyo bihugu nabyo byatse kujya muri uyu muryango, ariko ntibiremererwa. Jewe ndeba kure, Congo ishobora no kwemererwa vuba ngereranyije wenda na Somalia cyangwa na Ethiopia, kubera ibintu bisabwa kugira ngo bakwemerere. Uko treaty cyangwa se amasezerano cyangwa se amategeko ayigenga uko umuryango umeze, urebye Congo yajyamo vuba, kubera ku cyambere harimo ingingo y'ijana na 37 ikomeza itsimbarara ku rurimi rw'Igiswahili mu rwego rwo kwitwa mu Cyongereza umuntu akwita regional integration, bizagera ndetse no kuri Afrika Igiswahili kikaba ururimi for wider communication, kuko n'ibindi bihugu na za SADC n'ahandi bamaze kubyemeza. Icyo kintu rero bivuga ngo Congo cyane cyane iki gihande cyose cyegeranye n'u Burundi n'u Rwanda na Tanzania, birimo za South Kivu y'Amajyepfo, Kivu y'Amajyaruguru kugeza hirya, n'abaturage benshi cyane b'Abanyekongo bavuga Igiswahili. Aho rero bigakubitiraho muri iki gihe na Tshisekedi ari umukuru wa umuryango w'ubumwe bwa Afurika, ubu nawe akabagiramo n'inshuti za hafi nka Perezida Kagame, inshuti za hafi nka Perezida Museveni, inshuti za hafi nka Perezida w'u Burundi. Biragaragara ko yabashyizemo ingufu cyangwa se n'ibindi. Ubu harimo n'ikipe
irimo timu rwose y'abantu bariho bakurikirana kugira ngo barebe niba yujuje ibyangombwa ku buryo babyemeza. Icyo rero ni ikintu gifatika biragaragara. Ngarutse no kuri Tanzania ndayikubwira nk'umuntu yize utese no kumuharara Samia ntabwo bamuharaye, ariko no kumuharara se no ko ari imvugo itavugika muri politike nta guharara kubamo. Iyo ni imvugo y'abasore y'abana ariko ijyana mu bereho myiza y'abantu. Tanzania ejo bundi yari yaratoye perezida, bari bafite perezida wiyamamaje yaratorwa Magufuli Pombe John, hanyuma aza kugira ibyago, Tanzania igira ibyago, akarere kagira ibyago, tugira ibyago, Magufuli urupfu ruramuhitanye. Rero uko amategeko abigena yo muri Tanzania, umwungirije ariwe bita vice perezida ahita gusimbura, niko bigena ku itegeko nshinga ryo muri Tanzania. Yari yungirijwe nande na Samia Suluhu Hassan wari vice perezida. Bikubitana ko ari umugore ikintu cyangombwa umuntu ataca iruhande, kuko bwari ubwa mbere Tanzania bari mu perezida w'umugore. Icyo ni icyambere. Cya kabiri, Magufuli yari umukirisitu, iyo John undi yari umuyisilamu. Icyo nacyo ni ikintu abantu bagomba kwitondera bakakireba neza, kubera ko ikibazo cy'ubuyisilamu n'ubukirisitu haba muri Afurika haba no mu isi yose kigenda, ntabwo bakirengagiza. Kuba rero yari umugore, icyo ni icyambere, kuba ari umuyisilamukazi. Icya kabiri. Icya gatatu, akomoka ahantu bita Zanzibar. Aha ngaha amateka yereka buri muntu wese yarazwi yuko Zanzibar cyari ikindi gihugu gitandukanye na Tanganyika. Kuko Zanzibar yo yari yaranakolonijwe n'Abongereza, ndetse bakaba bafitemo n'ibintu byinshi cyane bigira aho bihurira n'Abarabu, ibihugu by'Abarabu byo mu kigobe cy'Abarabu bitandukanye na Tanganyika. Tanganyika cyari igihugu nk'uko babyita cy'Abaswahili, cyangwa se Tanganyika icyo gihe ikaba yari ifatanye n'u Rwanda n'u Burundi, cyitwa Deutsche West Africa y'Abagerumani, cyangwa Abagerumani n'Abadage. Kikaba cyari y'Indage. Icyo gihe rero byo ni ukuvuga ngo iyo urebye uriya mudamu Samia nka Suluhu muri wagende kuri ibyo mubwiye, hari impamvu nyinshi iyo izi ngendo amaze iminsi akora kugira ngo abantu bamwiyumvemo, bagenzi be n'ibindi bihugu byumve neza niba Tanzania bakoranaga nayo, Tanzania bari baturanye nayo, Tanzania y'umuvandimwe igiye kuyoborwa n'umuntu. Ese uwo muntu ni nka Magufuli? Ese uwo muntu ni nk'uwo Magufuli nawe yasimbuye ni nka Kikwete se? Ese n'abaka Tanzania iyobowe na Mkapa se? Ese ni Tanzania imeze nk'iya Nyerere? Iyo nta niyo wabona. Ariko abantu bakavuga bati reka tumutumire tumenye ngo Tanzania ayoboye arayishaka kuyobora te, ese turakorana dute, ese tubanye dute, ese tumeranye dute. Ngicyo kintu gitumye naho ibyo guharara muri politike y'abaturanyi y'abantu. Abanyarwanda baravuga ngo umwana uzaheka umwicisha iki urume. Ubwo rero bazahekana tu, biranaryoshye cyane, bijyaho binaryohera. Nk'uru rwabigiye nko ku Rwanda ejo bundi narishimye, Perezida Kagame amwise mushiki we, na Suluhu amwise musaza we, ati kakangu Paul Kagame. Kakangu Paul Kagame nubwo ati musaza wanjye, batazi Igiswahili, ati musaza wanjye Paul Kagame. Kagame nawe akamubwira ati mushiki wanjye Samia Suluhu. Ibyo bintu rero iyo uvugana na mushiki wanjye na musaza wawe
muri politike bifite icyo bishushanya, ubwo muba muri bene mugabo umwe mu Kinyarwanda. Iyo ashaka yari kumubwira ati mwene data cyangwa se mwene mama, ariko abivuga umwe wese yabivuze mu rurimi abantu bose bumva, ati mushiki wanjye undi ni musaza wanjye. Icyo ni kimwe. I Burundi ntabwo ari byo bivuze. Uwi Burundi we yavugaga ati uyu ni mama, yewe na Magufuli ndabyibuka rwose avuze ati uyu ni papa. Abanyamakuru bakunda n'urwenya n'abandi bati papa, bakaba umuntu wese areba rero, ariko imvugo y'icyo ashaka kuvuga cyangwa icyo yavuze ntabwo ari icyo ashaka kuvuga ko yarakivuze, ni ibyo ngibyo. Hari n'igihe imyaka nayo gira uruhare muri izo mvugo. Hari abajya banyita papa Maronga, nk'ubu ngira amazina menshi cyane rwose, ngiye mu rwenya hari abagabo bajya namwe mwese ngo papa Maronga, muranyita data se muranyita so, mama ufite icyo muvuga, kandi nibyo koko. Nigishije abana benshi cyane, nareze abana benshi cyane, yije muri za kaminuza nyinshi, nakoze akazi kenshi mu basore. Icyo gihe rero iyo bigeze gutyo kunyita papa Maronga cyangwa se muzehe Maronga ntabwo ari igitangaza, ariko bene Maronga bo ntabwo ni batatu gusa, bene Maronga banitwa Maronga, ariko n'abana banjye nawe n'abandi bose muri iki gihe. Ntabwo rero nta gitangaza kuvuga uti umuntu runaka ni papa, mwese papa. Gusa icyo waba utekereza icyo ari cyo cyose, kuko hari nabwo yarakureze ariko atanakuruta cyane, ariko ukamwita papa, nabyo binibyo. Perezida Kagame we rero ntabwo yamwise mama Suluhu, yamwise dada yangu cyangwa mushiki wanjye. Suluhu nawe amwita musaza wanjye. Kakangu Paul Kagame, ni ibintu byumvikana, ni ibintu bisanzwe. Iyo rero umuntu bitewe n'imvugo ye ugiye mu byo yavuze ukabyigaho, uhita umenya uko noneho umubano wifasha. Ni ukuvuga ngo umuntu uwo ari we wese hano ngewe Maronga nakwita mubyara wanjye cyangwa nkavuga ni mushiki wanjye. Hari umuminisitiri wabaga mu Rwanda witwaga mushiki wabo Louise. Iyo iryo jambo ubwaryo rizanamo ibintu byinshi, iyo umuntu avuga ati mushiki wacu, mushiki wabo, mushiki wanjye, ni ikintu cyiza cyane gikomeye. Ubwo ni mu Rwanda. Noneho nkareba n'ukuntu Samia bamwakiriye mu Rwanda, bamwakiriye mu buryo budasanzwe, mu buryo bidasanzwe, ariko babonaga hari ibintu byinshi n'abanyamakuru n'abantu bose bakurikirana bashaka kureba aho byerekeza, cyane cyane ko byashingiraga ku mishinga y'ubucuruzi, kuko yagiye no kureba aho inganda z'Abatanzania ziherereye hariya muri zone y'ubucuruzi. Aho rero nuko ngo yaje abifite muri gahunda cyangwa se babimuteguriye, ariko yagiye kureba. Bitandukanye n'umuntu waba waraje inyuma ye, nk'uriya mu perezida wo muri Afrique Centrale, Republique Central African Republic. Ntabwo bavuga ngo nta hantu yigeze ajya kureba imishinga yo muri Central Africa, hari ibindi bagira. Uwo muri Mozambique nawe azino yaje hari ikintu abafite agamije. Gati uyu mugabo abanyarwanda ndabazi, nta bantu bazi ibintu byo gutabara, babifite mu mico yabo. Inkotanyi birazwi hose ko inkotanyi muri aka gace ntabwo gupfa kuziterereza mu bijyanye no gucunga umutekano, birazwi rwose. Yewe nanjye nuko wenda nta zamamaza cyane kuko ndiyo, byavuga ngo wenda no kwishima cyangwa no kwishongora. Abanyarwanda bagira rubanda rugira yabo, ariko ibyo birazwi. Inkotanyi ntabwo ikina nazo, abishimye ko bakamugani w'abantu b'abasore, inkotanyi iyo zibigiyemo ziba zibigiyemo. Ubwo rero nka Mozambique n'ubu ngubu amakuru atugeraho cyangwa ngeraho nanjye nk'umunyamakuru n'umunyarwanda ubikurikirana, aratubwira ko muri Mozambique epfo aho muri hariya ingabo z'u Rwanda ziri,
ubu ibyihebe bari abashababu bari barigize akara hakajya kabutindi bakubitanye n'umusore bakubitanye n'umugabo w'umukotanyi ubu ngubu noneho bamenye iki uko intama zambarwa ndakwigisha akwereka uko intama zambarwa ngibyo byo bari kandi byagize n'ingaruka zikomeye cyane kuko nakurikiranaga abantu umukuru wa polisi muri Tanzania igihugu cya polisi bavuga bati Tanzania dusangiye igihugu dusangiye byose ni mushikame za nyeshyamba cyangwa babandi baba shababu bari barigeze bakaganga hano hepfo delegado kuko baturanye neza n'intara yitwa Mutwara hari n'icyombo kimwe hari port nini cyane iyo uvanyemo Dar es Salaam icyambu gikomeye cyane icyambu gikomeye muri Tanzania kiruta izindi ni Dar es Salaam none bagakurikiraho Tanga na Mutwara n'ibintu byose rero byo byambu bikomeye ibyambu bikomeye rero byo muri Tanzania no kuvuga ngo icyo cyambu Mutwara ari nayo ntara nini igaramaje yepfo agara kuri Mozambique abakubiswe inshuro barirukanka bajya muri Tanzania noneho polisi y'ubugeti mubafate nibaza mubereke umuriro mubahate mubereke umuriro ariko umuriro mwiza mutabatwika ngibyo rero icyo nicyo kikaba gishurije cya kindi Samia perezida wa Tanzania nabyo yashakaga cyangwa kumenya ariko yari no kubimenya atiriwe jana kubwo yaganiriye na mugenzi we muri Mozambique akabaze ko ingabo zirwanira aho ngaho ku mupaka wa Mutwara ziva mu zambuka bamwe bambuka abandi bagenda batabari bahunga ariko bahungiriwe bateza ibibazo iyo kiganira na mugenzi we w'u Rwanda ntabwo ari igitangazo sinzi niba barakiganiriye nta nubwo ushaka kubijyamo ntabwo nari mbari ariko rero isi ni igitangaza abakiganiraho isi ni nta nubwo byabibanga ubundi iyo umuturage bamuteye uramutabara ibyo bavuzeho ni byinshi byasohotse ni byinshi nibijyanye n'ubucuruzi nibijyanye n'inganda nibijyanye n'uburezi nibijyanye n'imibanire myiza barabivuze kandi nibwari bwa mbere kuko na General Kazura yaravuyeyo na mukuru wa polisi yaravuyeyo ibyo rero birakwereka ko ibyaganiriweho n'impamvu atari uguharara nuko wari ubivuze cyangwa se undi muntu yabitekereza nta gahararo kari muri ibyo bintu nta n'imikino irimo ni imibanire myiza y'abaturage ba Tanzania na Rwanda n'ubucuruzi butanga icyizere hagati y'ibihugu byombi ni umubano w'ibihugu bivindimwe umuntu na musaza we umuntu na mushiki we n'ibihugu nuko kuva na kera biri mu mateka nakubwiye aho byatangiye kuva kera yewe ushatse wajyamo kuko n'abanyarwanda kuva kera buriya ugiye za Karagwe ariko Karagwe ndahazi neza rwose mu Banyambo mu Bahaya n'ariya za mu Gisaka buriya abanyagisaka kuva kera n'abami b'abanyagisaka batware b'abanyagisaka hakurya barazwi cyane no hakuno baraziranye cyane ndabikubwira kuko ndabizi ugiyemo n'amazina n'imico n'ibindi nuko nk'ubu iyo ugiye Ingara ni muri Kagera Igihangaza twebwe dukunda kugenda tuvunavuga n'ibintu bijyanye n'indimi Igihangaza Igiha izo n'indimi zo muri Tanzania tubishyira mu rwego rumwe n'ikinyarwanda n'ikirundi n'icyo bita ikinyamurenge n'icyo bita igikigaruguriye mu Bugande indimi nk'izo ngizo twebwe tuzishyira mu gice kimwe gusa twita ikinyarwanda bose bigeze mu Barundi bagaterekada twe ntabwo tuvuga ikinyarwanda tuvuga ikirundi abahagaza nabo bati twe tuvuga Igihangaza ntabwo tuvuga ikinyarwanda ariko twebwe nk'abatara abantu bareba iby'indimi zishingiye kuki tubyita ibyo nibyo njya mbwira n'abantu rimwe na rimwe abantu bapfa ubusa bagapfa n'utuntu tw'abafuti ariko bikaba binini kandi ikintu cyari kimwe
aho ngaho jya bisobanura cyane rwose. Niyo ngiye ni nk'ibi by'amoko, ngo uyu ni umututsi, uyu ni umuhutu, ariko wanabareba utariko aba bantu ubundi ubuhutu bwabo ububahe, ubututsi bwabo ububahe. Ukajya mu Rwanda, ukajya mu Burundi, ukajya muri Kongo, ukajya ukareba, ukajya ni Uganda, ukajya muri Tanzania, bamwe bakakubwira bati twebwe iby'ubuhutu n'ubututsi ntabyo twemera, ahubwo twitwa ko turi abahangaza, turi ingara. Kandi ariko wagera hakurya bati twebwe bije bite se? Ni ibintu byinshi, n'ibintu bishaka rwose, cyangwa undi wundi azamvuze andebe tuganire cyangwa amamagare giye rwose. Ibyo bintu ndabizi, ndabisobanura kandi sinishyuza. Ni nk'ibyo byose nakubwiraga by'igiswahili. Hari uwambajije ateze Maronga, iyo uvuze igiswahili ukoze ahantu kuri Maronga, iyo uvuze igiswahili mu masezerano cyangwa mu byaganiro n'abakuru b'ibihugu bombi, sinzi impamvu ahubwo byaguciyeho, harimo ko ururimi rw'igiswahili mu Rwanda rwashyirwamo imbaraga, Tanzania ikaba yafasha u Rwanda mu kubona abarimu b'urwo rurimi bahagije. Icyo nibyo nari mvuze, sinarinzi ko wabitekereje utyo, ariko naho uri mubwiye niyo uvuze igiswahili kinkora ahantu, kubera ko na Samia Suluhu avuga igiswahili. Biriya ni isomo abatanze, n'inyigisho abatanze, ni ikimenyetso aba yerekanye, ni isura abaguhaye y'ukuntu atekereza. Kandi si we n'Abatanzania, Magufuli we n'ahandi mu nama zose yajyagamo yavugaga za East Africa, yavugaga igiswahili gusa. N'uyu wenda arimo gukoresha ururimi rw'igiswahili wenda muri ibi bihugu bya East Africa, ibihugu bya Afurika y'Uburasirazuba, ariko yenda najya mu bihugu byo hirya bya kure, sinzi ko hari igiswahili azakoresha. Hari wigeze kugikoresha atari n'Umutanzania, perezida wa Mozambique aragenda yigira mu nama y'Abanyafurika bose ba perezida bagenzi be muri Addis Ababa. Icyo yashakaga kuvuga, aragenda akora disikuru mu giswahili. Abantu barikanga nta n'uwo yari yabibwiye, baratangira baza bati muza n'umukarimani. Umukarimani ni umuntu w'umusemuzi. Icyo ntabwo ari igitangaza, niyo kubabwira ati ariko ko turi Abanyafurika twagize ururimi rwacu, twumva neza, tuvuga neza, ntawe sinca amarenga. Ariko hari n'abagerageza kuruvuga nk'Icyongereza, noneho ugasanga cyabataye kugasa ahubwo bagakuramo iki, ntabwo nakitugizeho. Ariko ukazagura urahanyanyaza mu Kinyarwanda, uvuga ururimi utanumva neza cyangwa se bitakoroheye. Guhanyanyaza mu Kinyarwanda cyangwa mu Cyongereza? Ahubwo mu Cyongereza utakizi, ariko se niba uzi Ikinyarwanda wavuze Ikinyarwanda, niba uzi Ikirundi wavuze Ikirundi, niba uzi Igiswahili wavuze Igiswahili, bakakusemurira. Icyo mvuga ni uko Madame Samia Suluhu avuga Igiswahili yaratanze isomo, ari n'ibyo ngibyo waruvuze, bivuga ati imbaraga ni muzishyiremo, mufite imbaraga mu Giswahili. Ibi ntabwo ari ibyaje ejo bundi, ntabwo ari ibyaje kubera ko Madame Samia Suluhu yaje mu Rwanda. Ni ibintu byigaragaza ubwabyo, cyane cyane ko biri no mu itegeko rishyiraho uyu muryango wa Africa ya East African Community. Ingingo y'137 nakubwiye ko bizi, ndabisobanura, ivuga ko Igiswahili ari rwo rurimi rugomba kuba kuranga aka gace k'ibihugu, no kugira ngo bakwemerere nuko werekana yuko wemeye iyo ngingo kandi ugiye kuyishyiramo ingufu kugira ngo uyikoreshe niba rusanzwe utayikoresha. Ari nacyo nakubwiraga ko muri Kongo byaborohera kubera ko iki gice kindi cyose cya Kongo kivuga Igiswahili, nubwo usanga kitameze neza cyo kimwe, ariko icyo si ikibazo. N'abagiye Kongo ndahazi, naragenda ndabona amandirimbo, ngo naragenda ndabona arakubwira ngo kare gapeti kanateremukaga mu quartier, kanakuhaga na bwana ba pale mu quartier, sunaga Fabia, sunaga Yua, sunaga Yuaga, kanakuhaga na kamomimo ya kabien. Si abantu bagoma tunabiyuaga hivyo, ariko urumva unawe ati hapana, ati sisi watu bagoma tunajua hivi na hivi, akagukiramo. Ariko icyo si ikibazo. Kibazo kijyanye n'igisubizo cyo kuvuga ngo mushyire imbaraga, ibi bihugu dushyire imbaraga
mu rurimi rumwe rw'abanyafurika, bitavuze ngo urwawe urarwibagiwe. Kuko gushyira imbaraga mu Giswahili uri umunyarwanda ntawe ukubujije gukomeza gushyira imbaraga mu kinyarwanda cyawe, kuko n'ubundi n'ubu tugomba gushyiramo imbaraga nk'abanyarwanda, ko n'ikinyarwanda si cya cyaravangiwe. Ikinyarwanda cyaravangiwe, cyajemo ibintu utamenya, ariko bigenda usanga bikocamye. Umuco rero n'ururimi rw'u Rwanda bigomba kujya mu buryo busobanutse neza. Hari ababishinzwe, hari nka icyo bita Rwanda Cultural Heritage Academy kiyobowe n'umugabo Masozera ambasaderi, arasobanutse, n'abandi bafatanya. Ibyo nibaza ko babishyiramo ingufu. Gushyiramo ingufu mu Giswahili rero nabwo bagendeye kuri ibyo, nabyo rwose ndumva ari inshingano, kugira ngo batume bafashe Abanyarwanda kurushaho kwisanzura mu Rwanda, rucuruzanya, ruganira, ruhana amakuru, ruhana ibicuruzwa, ruhana imipaka, ruturanye n'ibihugu bivuga Icyongereza, kandi rugenda rurushaho kongera ubushobozi, kwiyongerera imbaraga mu bucuruzi. Kuko ntabwo wagenda gucuruza uri ikiragi cyangwa uvuga ururimi abandi batumva, cyane cyane nk'Abatanzania nta bumva Ikinyarwanda, usibye nk'abo bahagaze. Ariko rero ntabwo tujya gucuruza hano, najya gucuruza Dar es Salaam, Tanga, Mutwara, ahandi navugaga na Mozambique. Ubu bareka Igiswahili, aho ngaho twavugaga barwanira ururimi rworoshye bavuga, ntabwo ari Igisipanyol. Abanyarwanda ntacyo bavuga, ariko iyo bavuga Igiswahili bikagenda ukazagenda na za Mombasa n'ahandi. Ngicyo rero impamvu y'Igiswahili, genda kivuga ndanakivugira, bifite n'impamvu yo kukivugira no gutsindagira. Kuko njyewe ndi umukomiseri, ndi komiseri wa African Union Academy of Languages, ni komiseri w'umuryango w'ubumwe bwa Afurika, ishami ry'indimi mu Rwanda. Nubwo ndabikora simpembwa, ariko birandyohera no kuvuga ngo ndi umunyafurika ukamiritse, umunyarwanda ukamiritse w'imfurasha, uzi no kurwana kandi ujya inama. Iyo ni inama ubwo ndiho ndatanga, abadukurikira babyumve, reka nishongore rwose, kuko umuntu arivuga ibigwi. Abanyarwanda se ntuza biterwa barushinga bigwi cyangwa barwabigwi, none se ntubazi. Nanjye rero kandi rwabigwi, ibigwi byanjye nibyo, nuko ako kazi ndagakora, naragakoze, ntanahembesha. Iyi radiyo Rwanda, iyi televiziyo y'u Rwanda, ikiriho refo kigera hano n'Inkotanyi, ibyo narabitangije, nkajya njyayo 3 mu cyumweru, inshuro 3. Fata imodoka yanjye, nta esanse bigezeho, higisha Abanyarwanda mu myaka ireze hafi 10. Cyara bahavuye bitwaga abandi bayoboraga, nta n'umwe bigeze asenyera sheke, niyo yaba ari y'amafaranga. Niba ari wese bazamufata, wasanga wenda hari abantu bazamufata. Kugeza n'uyu nguyu uyobora RBA witwa Arthur asi nawe ajyaho, urwo nagenganira nawe mu biro. Ayo ni amateka tugira ngo tubikomeze, ntibyakomera sinzi impamvu, ariko izo n'ibinandiye cyane. Ariko mbabishyira habona, mvugira habona. Ariko mbere hose mu Rwanda se ninde utazi Professor Maronga, ko hari n'abamembiye mu Swahili, Professor Muswahili, kandi Professor Muswahili sije Muswahili yari umusaza nawe yaratabarutse. Ariko rero ngibyo ibijyanye n'Igiswahili, haba hano mu Rwanda, haba mu karere kose, haba ku bijyanye n'iryo tegeko ngicyo. Ikindi nakubwira nuko mvuye mu Giswahili, ufite n'ibitabo aho uzaze abadukurikira bazabi. Ndi n'umwarimu mwiza w'Igiswahili, sinirata ndetse nishongora, ariko ndababwiza ukuri abagira mu bitabo bya Maronga nk'icyitwa nka dictionary cyangwa se inkoranyamagambo, irimo Icyongereza, irimo Ikinyarwanda, irimo Igiswahili, ukiyigisha neza. Nuko ntayo mfite hano ngo ngikwereka, ariko birahari mu ofisi yanjye. Hari ibindi byitwa 3 in 1, abakiguze bose baramwenyura cyane,
kandi n'ibinahenda kandi n'abakurikiye ibyo navugaga ni ukuri nigisha neza nta n'ukuntu ntakwigisha neza ibintu maze mu myaka 30 se irenga nagiye kuba professor se ariko ari mishimikoye n'ukundi mwarimu w'indimi za Afrika bisa alhamdulillah. Hanyuma rero tugarutse no ku ibiryo n'ibyo icyo cy'ubuhahirane ntabwo byabereye mu Rwanda gusa nuko nakomeje ariho ubiriza n'imibereho myiza no gutabarana nk'ibyo twavuze. Ibyo nabyo ajya no muri Kenya n'ibyo yavugaga. Ubuhahirane bugeze buragenda bute? Hari ibihugu bihahirana na Tanzania kurusha ibindi. Mu Rwanda urebye ugereranyije Tanzania yinjiza ibintu byinshi mu Rwanda kurusha ibiva mu Rwanda bijya muri Tanzania. Nta wenda na kimwe cya kabiri wenda. Ariko hari n'ikindi. Inganda z'Abatanzania ziri mu Rwanda ni nyinshi ugereranyije n'iz'Abanyarwanda ziri muri Tanzania. Nta n'ubwo nzi z'Abanyarwanda bari. Yari wongeze kunsetsa ngo cyakora ari Umunyarwanda wigeze kujya yaba kapiteni w'ikipe y'Abatanzania. Ndamubaza neza ubwo nukuvuga ko mu barusha gukina umupira ati kandi kapiteni wacu ari we wayoboraga iriya kipe ibyo nabyo ni ugukunda nyine no gukunda kaba ariko ntabwo ari byo kuko kugeza ubu ikipe nka Simba ngira bavugaga witwa Haruna Niyonzima nguko ariko nubo ariko ni nabyiza nawe uzageyo nabandi bagiye yazo ni zamagura abiri ubajye babimenyera. Icyo navugaga nuko Simba Sports Club wa Toto Msimbasi yagenda hariya noneho ubwo ikipe yabo iri mu makipe 15 ya mbere ameze neza yifashe neza mu Afurika mu gihe twebwe ntaho turagera tujya kuzamuka twajya kugera ahantu gafata. Ariko rero reka ahubwo noneho turebe twakora iki muri ruhago kugira ngo natwe nyine tujye dukina n'Abatanzania. No kutabwiye mbere nari kureba ngo u Rwanda rukina na Tanzania bamaze gukina kangahe agapira. Ese amakipe yabo amaze gukina kangahe? Abanyarwanda batsinze kangahe? Abatanzania batsinze kangahe? Kuko ibyo nabyo umupira budutuma abantu basabana neza. Ariko ubwo twari tuvuze iby'umupira, tuvuze ibya politike, tuvuze iby'ubucuruzi, tuvuze iby'imibanire myiza. Nkanjye ndakubwira imibanire myiza nta munyarwanda ufite ikibazo kugeza ubu muri Tanzania. Aya na terekari ari wibye na hano mu Rwanda urabigira ni wanyu urabigira. Ariko kugeza ubu Tanzania bifashe neza cyane, bafite umuryango mwiza, bafite umwana munini, bafite inshuti. Niyo mbageze rwose nta iby'ubunyarwanda bimbangamira na gato. Usibye ko ngiye nkuko navugaga ngendera no ari impamvu nyinshi no kuba banivugira Igiswahili. Wenda ugiye witwa mu bindi bihugu yugiye no wita ngo nzira ntibwira umugenzi cyangwa se ruraguhitanye cyangwa se rumaze iminsi wenda bavuga batuye umuntu cyangwa ngenda hanyagasani bavuga bati izina ntabwo turimereye nyiri n'igihe nkivugira ni Maronga vipi hali yako baba alhamdulillah swafi mambo vipi. Ibyo nabyo birakorohereza. Nicyo gituma nyine nk'abasore nkamwe n'abandi mwese agomba kujya biga Igiswahili bakamenya n'ibyo ngibyo. Ibyo se cyo Igiswahili umubwira wumva nkizi neza nta n'uwagikekana n'ibyo nize wenda nyine uzavuga ati nuko uri Maronga za kiko n'umwana wo kwa pasitori hani Kirinda rwose n'umwana wa pasitori w'ikirinda narabyize narakize kimwe nuko navuga Icyongereza. How is it? Wonderful. Super. Ururi murarwigana nk'ababana abasore maze n'abasaza bararwiga bakarumenya. Ari umusaza wigeze kunsetsa w'imfura cyane yitwa Tito Rutaremara. Arambwira ati ariko Professor Maronga ndashaka kuzaza kunyigisha Igiswahili n'abantu dukorana n'imfura cyane ni icyane rwose. Yewe yaranasengereye ahubwo abandi mikorera ubuntu naho weda yarabanje arambwira ati mva zana dictionaries cyangwa dictionnaire ubundi mu Giswahili tuzita kamusi mbanze nzigure nawe ubone icyo uragatamo. Uri fura zivuga mu buryo butandukanye. Horampamagara rwose Tito n'ubu ngubu Mungu amujaliye kabisa alhamdulillah inshallah
ndacyamwibuka n'abandi bagiye babigiramo uruhare bakampamagara ku giti cyabo nk'uwitwa Kabarebe nawe yigeze kumbwira atari ko urugendo igiswahili kimeze giti nawe arasengerera kandi ariko ngira ngo yaragabwa kize kuko mu gisirikare yarakize nyine ariko agashimishwa muri apere bakoreshaga igiswahili cyane agashimishwa nuko abonye Marunga w'umunyarwanda mugenzi we ushyira imbaraga mu kwigisha icyo abanyarwanda batazi cy'igiswahili nyine ntabwo ari nawe wenyine ugiye kuvuga ko yarakize Tito ntacyo yarazi ndibuka rimwe ambaza ati harya ati mubwiye ko Makamu yeye no aracyabyibuka ubwanwa ntabwo ngo yarazi ko Makamu ari visi ari Makamu ni umuntu ubukamiritse ariko ari na visi Makamu warayisi aramunezeza cyane n'ubungira ngo aracyakibuka ako kana amwenyura ndabyibuka n'ibindi hari n'undi wigeze kunsengerera ngo mubwiye ko atese hano wakoraga ikintu ari ngo directeur du protocole ngo ariko mbaraguzi ko nk'uzuri directeur du protocole ngo mu giswahili bavuga ngo iki ngo bakavuga mukurugenzi wa itifaki atukuki mukurugenzi wa itifaki iyo bigatuma bansengerera ubwo nawe wenda ntabyo waruzi n'ibindi none ariko ubwo navugaga igiswahili hari n'abandi bagiye bafasha cyane hari n'umugabo witwa Ben Karenzi nawe yigeze kunihira itike yo kujya gutanga ikiganiro Makerere muri conference y'Igiswahili hari witwa Sezibera nigeze gusanga arusha nijyanyeyo nipatije mwene pastor aravuga ati baje uti indege yawe nisanga ndaseka n'iki indege yanjye se ati no kuvuga ngo uragenda ryari nzagenda ejo nzagera i Kigali ejo bundi buriya atubwa ni cyane rwose abwira umusekretari we ushatse kuvuga ko uzagenda n'imodoka kugenda n'indege sinari nateze n'ubundi wateze imodoka nateze imodoka ngiye mu biganiro bantumiye rwose nka professor ariko ntibampa amafaranga iyo bagutumiye bazi buri professor abazi kuri n'igihangaje ufite n'ibifaranga byinshi ariko nanjye ndabyemera nk'inkotanyi none ndagenda genda gikotanyi fata udufaranga twanjye dukeya buri tike y'injya Nyabugogo mva Kamara ndarenga ngenda ndeba ahubwo durimba n'akakamati Kamara na Birembe babambariye ababe cyangwa ugiye ndagenda Bugandesha mvayo ndambuka zanoze ngera i Nairobi mva Nairobi ndambuka njya Namanga numva ndisanze kuko ho nari mpaze na Nairobi ndahaje naragenze ndabona shaka ariko yumvise n'ikiganiro natanze aranezerwa cyane ko yari yayoboraga uriya muryango barimo gatera umunyarwanda hano w'inkotanyi koko bavuga igiswahili neza utanga ikiganiro kiryoshye amamagara mu biro bye alhamdulillah uwiteka mu mwenyurire nawe abajije ukuntu naje ndabimusobanurira yumva n'ukuntu ndi busubireyo iminsi 3 ndi mu bari cyumweru ugenda ngaruka abwira umusekreteri yitwaga Mufaransa ati mumugurire itike agere ku kibuga nahamagaye iwanjye mu rugo ahangaha unsanze ndababwira nti muteke noneho saa 7 ndaba mpageze ngira ngo ntabwo umugore yigeze amenye ibyo ari byo uyu muginga abaze iminsi 3 agenda ngubu se aramamagara Yesu urihe ni yarusha ariko mu isaha imwe n'igice rwose bazabiri ndabageza ageze no ku kibuga cy'indege nifatira ka moto nyine agiye kubona amanangezo aho kugira ngo hatagira n'uza kumfata kunyakira ngibyo nibyo nkubwira ariko ukagenda ugasanga ahantu hose ugenda nkubwira ibyo twavuga iby'igiswahili nkakwereka uko umubano ugenda wikora hari umucuruzi witwa Rushira twagiye gutaha iyo nkoranyamagambo ije wayitashye cyangwa se wayimuritse ni Marehemu no kuvuga ajya kwigendera Professeur Laurent aho inyuma yajyaho ku Kicukiro batumiye abantu benshi dictionnaire rukumbi unique rukumbi y'umwimerere yanditswe mu Gifaransa bambe yanditswe mu Cyongereza mu Kinyarwanda n'igiswahili yandikanye hamwe n'umuprofessor witwa Ken Walibora uzwi cyane umunyakenya umunyamakuru ukomeye cyane umuprofessor yigize kaminuza n'izindi ni nziza rero tuza kwitaha na Professor Laurent yibutse kwitahira nawe ariko bakavuga bati iyo nkoranyamagambo irahari irasobanutse yabaye published cyangwa se yacapishijwe mu icapiro ry'umuntu company zigiye kuyamamaza ariko kuyamamaza gusa kugenda ayamamaza yitwa Spotlight Publishers muri Kenya ugasanga rero ibyo ni ibintu byo kwishimira nicyo kivuga nakubwiraga ariko n'ababyize bakabimenya nicyo gitabo nanditse
cya 3-in-1 Rwanda Education Board yaracyemeje rwose ishyiraho na kashe ya Repubulika y'u Rwanda iranasinyaho na Directeur General ariko ikibabaje nuko batabigura ngo babishyire ahubwo umwana wari meya hano hirya niwe yigeze kuvuga ati ibi bitabo ni byiza muri Kicukiro buri shuri rigerageze kugura byibura n'udutabo bashyira mu kabati kamwarimu uzajya kuko nta somero bafite ariko nuko ntubwira niko bikora ni nabwo bukotanye ariko rero ukanibuka ko nanjye mu kubyandika nanjye ngomba nekosha gukorera ubuntu ni byiza ariko se gukora utarya kuki ntakora nanjye ngo numve ko rwose nakoze ibintu bifatika nkagira umusaruro nkuramo w'amafaranga bifatika nanjye bakavuga nkazajyana nishima n'abantu bakavuga hari n'uwo mbibwira akababara nk'abo bose ariko se kubera iki batigeze baguhemba ibyo general kayabare bigeze bati kuki bataguhemba ariko nanjye biranyobera ariko yesi nishyuza kuko ntabwo nganya hari umugabo ugeze kuba imfura ntigira ite sha imfura ntiganya ishaka ibisubizo nanjye rero no intore uri ntiganya ishaka ibisubizo nanjye ndi intore itaza ntabwo nganya hazagira n'ubuzantwera ariko uw'imfura we yabona ibyo nkora akanabiteza n'imbere nguko ubwo ibibazo byawe sinabisubize sha ntabwo byo ari mu Rwanda gusa ni kimwe no muri Kenya ahubwo n'ubu ngubu ntabwo byantangaza numvise ko abanyakongo bamutumiye nabwo agiye kujyayo cyangwa se ari bujye Somalia cyangwa ari bujye Ethiopia cyangwa ajya ahandi kuko mbere yo kuzano yari none Mozambique n'ahandi yaravuye ni ibintu nk'ibyo rero hanyuma wenda dusoza kuri ikiganiro cy'uruzinduko rwa Perezida Samia Suluhu Hassan mu Rwanda wowe kuba basinyanye amasezerano n'u Rwanda mu bintu bitandukanye ibyo bita ngo ni domaine cyangwa mu bintu bitandukanye haba muri ubwo bwikorezi haba mu byerekeye uburezi ndetse ngira ngo Tanzania yanagaragaje ko yemera u Rwanda nk'igihugu cyateye imbere mu bya tekinolojiya cyangwa iby'ikoranabuhanga ku buryo ari byinshi bakwigira ku Rwanda uruzinduko rwa Perezida Samia Suluhu Hassan mu Rwanda dusoza kuba rwarabaye wabonye usanga ari uruzinduko rwari rukenewe nabikubwira amagambo atatu ntarondokoye rwaje rukenewe rwaje ruje gutsindagira no gushimangira ibyari bihari cyane cya kabiri rwagenze neza kuko ikimenyimenyi nuko umwe yatashye yitwa mushiki w'umuntu undi nawe akagumiwe yitwa musaza w'umuntu uwagiye ni mushiki reka mbivuge none bagomba kuzimiza cyangwa sinzi niba ari no kuzimiza Samia yavuye i Kigali ari mushiki wa Paul Kagame sibyo perezida w'u Rwanda Kagame nawe yari asanzwe ari perezida w'u Rwanda ariko Samia taramwitatika kayangu cyangwa se musaza wanjye Madam Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, my sister. Amesha yasema kakangu Mheshimiwa Paul Kagame. Kare bagiye baseka cyandi umwana w'umumajaruguru ateseka ukagira imana we nabonye baseka umwe yita mushiki bundi undi yita mu musaza bundi biryoshye imana ibiheza cyo ni cya gatatu icyakane amasezerano basinye bakayashyira mu nyandiko icyo nabifuriza mbyifuriza Tanzania mbyifuriza u Rwanda mbyifuriza abatanzania jamani wenzangu mbyifuriza abanyarwanda ndugu zangu jamani naje mu bikorwa ahasigaye Uwiteka abamwenyurire atumwenyurire alhamdulillah inshallah aho bazagaruka karibu tena na Kagame nawe nabizi ko nka perezida w'u Rwanda ngo nabizi none mu erega abanyarwanda bari abimaze bati agafuni cyangwa agasuka kagira gate kanuza ubucuti niki nakarenge ubu narumwe kikiri kirenge kera nuko nta ndege izo za Rwanda zitabagaho na za Tanzania n'izindi no gusurana ibazakomeze basurane n'ubundi nuko niko ababanye neza barasurana bagahanira mwakoze
kudukurikira, mukomeze kudukurikira, Uwiteka bamwenyurire. Shukrani sana jamani, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awajalie. Ingawa jana ko navuze ngo karibuni tena, niwe nabwiraga uzagaruke. Ubundi iyo nini muri bwinshi n'abandi bazaze, ivuga ngo karibu abari umuntu karibu. Iyo ari benshi ngo karibuni. Iyo ari umuntu umwe ngo kwaheri, nkawe wenyine ngo kwaheri. Iyo ari benshi ngiraho kwaheri ni